Mana, turagushimiye, wagize neza, wafunguye insengero aho, wagize neza Mana. Abantu bari barashwanyaguritse, abandi barashanyaguritse, abandi baratanyaguritse, abandi baraheneranye, ufungura insengero, wagize amafaranga rwose. Ndayafite rwose. Zana amafaranga menshi. Kandi usengere Data wa twese. Imana ifite imbaraga n'ubutware, warinze umukozi wawe murindira muri Sudani, muri ya mazi atemba, muri bya bitwaro kirimbuzi, bya bindi umwanzi yashakaga kumuteraho, uramurengera. Wamurengeye mu kazi yakoraga. Haleluya, ndagushimiye ko wamugiriye neza. Kubw'iyo mpamvu rero, nawe niwibuka imirimo wamukoreye, amereze 50,000 yo kwishyurira abana amashuri, kuko waramurinze. Nanjye Imana ifite irari. Irari? Yes. Ufite irari. Irari? Yego, mfite mu telefone ra. Irari. Mfite mu telefone. Ufite irari. Nta rari rwose. None se? Kandi nta n'iryo mfite mu mufuka njyewe. Imana inyeretse ko ifite irari yewe. Ntaryo rwose. Nta muntu uburana n'umwuka w'Imana. Nta rari mfite rwose, Pastor. Reka mbaze Imana. Mana, niwe ufite irari, cyangwa ni nyirasenge, ni nyirarume, cyangwa ni mushiki we, ese ni mukuru wawe wakoze ibyaha? Imana inyeretse ko mu muryango wanyu harimo umukecuru w'umurozi. Umukecuru? Umukecuru w'umurozi. W'iki? W'umurozi. W'umurozi? Nyogokuru amaze imyaka 50 apfuye. Imyaka 50 apfuye. Ni ukuvuga ngo nyine uwo mukecuru yarogaga atarapfa. Dusizeho n'iy'ubukererwe ni 80. 80.